urumva sha yari mwiza nta nuwabura noneze ese yarameze nka nyina wa pampe yaka bari bameze kimwe wakwanga ukavuga ibiri hafi yawe umukecuru vuga ibiri hafi yawe vuga ibiri muri Amerika vuga ko nanjye ndi kids nkubaka kaya nagusoma inoca niragabo yakamwa ica niragabo ariko ubu ngo basiya oya bikatinga warataka gukubita umusomyi umwe yaka oya bikatinga ndafasha kurukundo rwacu no kutumwa bigere Asante sana turagusuje wo gukurikirana ibiganiro bya Wisdom TV Rwanda uyu munsi ni ku cyumweru tuguhaye ikaze mu biganiro byacu kandi tugushimira kubwo umusanzu mwiza ukomeye ukomeza kuduhereza umunsi ku munsi abantu bari mu mujyi wa Kigali hanze ya Kigali cyangwa se diaspora babasha kudukurikirana mugafata umwanya wanyu mukareba ibiganiro byacu ewana turabashimiye icyumweru cyiza umunsi w'umugisha abemera Imana n'abatayemera nyina abapampe wemera Imana byatane mande kubwa ngo abantu nibibukiranye no munsi ni ku cyumweru tugomba kujya mu materaniro twese aga ngo bawegetseho uretse urajya mu materaniro wegetseho se negetseho ko ntago negetseho akantu k'agatambaro k'abadeperi none so munsi w'amateraniro wa kintu yakamwana umeze fresh amahoro kabisa ni sawa kabisa mbwira n'abantu ko uyu munsi nerekeye Kirehe mbamenyesha ko medical check bongeye baramamagara ni bya binye mbabwira kandi muzashiduka nafashe rutemikire wagiye muri Amerika dosiye za sere ntago zijya zisasa yaka igihe rero wewe winjira mu modoka noneho watangira kwirugeza mutangiye ukanajyamo ugatangira ugasura kandi mu modoka ngo na mu ndege ngo nta upfa gusura uko yiboneye ngo uzamura akaboko ntago njya nsura buriya no mu bintu nanga mu buzima nijya bakugarura n'umugore nzashaka nanga umusuzi mu buzima nukuri ko Imana yabeshe kwansurira uriya muntu yakamwana nyina abapampe kabyutsa kumagira muri iki gitondo ntago magi ariko ibyo bintu narabyumvishije iki gikecuru kwagira ngo kiranatwita ndira gutera kandi ko kuvuga ngo ni igikecuru ntago ari sawa yakamwana umuntu n'umukecuru vuga ngo kandi ibintu nose imyaka 60 ningaho ndabibiriye amakeshi hari abazavuga ngo mama wa pape ngo n'umukecuru katuba dusuza abantu yene tukamama wa pape Masenya na Pamela baje gusuza abantu badukurikiye n'abakunzi bacu umunsi ni ku cyumweru rumva na materanyo kandi sibaye umugore wa Debeni wise Pamela ariko murage umugore wa Debeni yitwa izina rye nyine kandi mpamvu nitwa Masenya na Pamela nuko ari Pamela ndamukunda bikomeye cyane nifuje umwaka mushya muhire azabyaye ngo nakobwa wa kintu yakamwana kwa nyango ntakwemera aranyemera ariko atangiye kumpima inda nukuri kumera mama afite ikibazo ngo abonye ntwite wamuha hose bindi bavuga ngo nkunda indangamiro ntago naguha rwose so nagwa wamagute ntari indangamirwa n'amafaranga wamagute ntari indangamirwa nguye indangamirwa kandi ngewe sindiyo none se yakamwana kwerutse kuryamana n'unyaka 63 uyu nguyu ntago wajya iyo nkuru urabona nta kintu kiri 60 Akora iki gikecuru ndabona gifite urubuno rwiza da ukuntu rwose gikaragura urubuno nkabona ni sawa twereke hari kubona urubuno yaka ushanda gifite reka nta gifite nta nundi wabagifite hindukira bare yakamwana koraho wumve ko ngicyo ngi ariko mucumuza abakozi b'Imana mucumuje sibyo ubundi tugera tugiye mwanza abaduhiga ku cyumwe baramwo ni inshugusi igodi nyashi yakamwana ko karebye icyuro nkabona ku maso ku cyumwe ngo ni nkarage godi ukarage godi ku cyumwe ni nkarage godi we cecuru bikigiye kuko mukagira Imana mwe abankore ko ndabiteko yakamwana ni wakwemeje bangize ngo aho ndi kuva amazi ndi kuva umuriro ari gukubitira mu majya sambu kufata mu maguru ibintu abantu nazo cecuru bikigiye nari umiwe rwose abakecuru muri kubona isiri kugana eko ko subundi abantu mwe
yaka hari abasaza b'iki gihe hari abakecuru b'iki gihe ntibakemera ko ariko ubundi koko murabona isi iri kugana ubundi ninde wadutumye gusaza baduhaye amata turanywa ubu se sinyinywa inzoga ndifata ndi kunywa n'abasazishwa n'ikisha cyangwa urimo urakuramo izo waraye unywa ya nsigaye ndi umurokore ubu ngubu winywera agafanta kabisa byatari pesi ngise ntabwo nywa inzoga gusa mbo urabona rero ko ngewe ntangiye umwaka none urabona ko dosiye nyitangiye byibuze mu kwa mbere nshobora gufata rutemikirere nerekeza United State ngiye aho bita Kansas Mississippi City siyaka ngo gihesho muri Amerika avese udusigiye ndetse neza arapfuye udusigiye nde kuko udusigiye nde ngiye kureba mabuja Mutoni Asi kandi nyigira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kompleni yihuse mpita mva Kansas mpita njyaho bita muri Maine umugabo wa Siani yihangane agushije ishyano kuba yakagiye we uravuze ngo kuba yakagiye hanze umugabo wa Siani yihangane agushije ishyano kubera iki kubera ngo yakangwa yiwe ese yakanicyora Asiya gusha cyane gutunga yakiwa mu rugo Asiya yari mabuja kandi namufitanga mushiki wanjye urumva niwe muryango wanjye mfite muri Amerika hanyuma umugabo wakabikize kuri we umugabo wakabiki kuri we umugabo we ni nka bofre yaka abantu bakubeshye ngo Asiya ngo wajya kumukora ku itako nubwo ari we kobuja wawe ngo wajya kubona avuye ko kugahengereza ni ukuvuga ngo hariya twabaga turi muri shooting ni script yakwicara nabo kamwengereza ntabwo namwengereza ni ukuvuga ngo hari akantu twigeze hari scene twigeze gukina meze nk'umuntu ushaka kumwiba umugore urumva ko kandi yari filime urumva script ko yanditse kandi niwe wateguraga script urumva byambwiraga ngomba gukina rero nibyo nakina ntabwo rero wambwira ngo wajya gutereta nyokobuje cyangwa se wakwifuza uburyanya ni nyokobuje wamwifuza bitewe n'uburanga afite n'uko ateye ariko ntiwabimubwira ibyo navugaga icyo ngo bagikubise ibuye mu kabono rubanda ruzi guhengereza urumva ja yari mwiza nta n'uwabura noneze ese yari ameze nka nyina wa pampe yaka bari bameze kimwe wakwanga ukavuga ibiri hafi yawe umukecuru vuga ibiri hafi yawe vuga ibiri muri Amerika vuga ko nanjye ndi cyiza nkubaka kandi nagusoma nawe uri Asiya yagusoma ariko ubu ngo Asiya bikatinga wari takagukubita umusomyi umwe yaka bikatinga ndafashe kurukundo rwacu enanare wenda shikira kwese se ko tura ariko nta kibazo yaka tayari andaza akwishyura rwose nanyishyura ibyanjye tumunwa munini cyane ubwo rero no kutumwa bigere afise kandi ariko yakareka nkubwire ubundi Asiya ugiye kora ko nta kintu azaguha yagihaye abandi ko nanjye ntacyo amurusha arangiye gukora amafaranga aho gutegura wa mukobwa wawe nzagaruka nje kuguha inkwano nzanye amadolari urumva uzanye amadolari tegura wa mukobwa wawe mutegure nawe mwakumi nta mwana nabyariye kuruha urabona ndindushye ushingiye yakamwana wa mushingiye urabona ndindushye nose ubwo umuntu uvuga ngo uzagaruka umwaka ushize ubwo urumva uwo mwana wanjye afite mwubagize veni wazaza afite 22 aha ubwo se mwana utabeshye ngo ni mwana yaka nawe bapampe uyu mwaka wawutangiye gute sasa umwaka ariko nawe utangiye ndumva ashyushye urashyushye umubiri cyangwa mu bitekerezo ngo ndi kuva amazi ndi kuva umuriro bitiramo mabya urakubitira ubwo rero hano ndashyushye nangiye umwaka neza kandi nshima Imana
n'abantu baringaniye. Niki wishimira wagezeho muri 2024? Nagezeho n'akari cyana gatanu 2024 kuko ubu turi 2025. Icyo nishimira nagezeho. Twageze ku bintu byiza cyane kandi byinshi. Ikintu cya mbere ndashima Imana ko ngihumeka kandi icyo gihe nicaye imbere ya kamera. Ikindi cyiza twagezeho twatoye perezida wacu w'igihugu ariwe perezida Paul Kagame. Abanyarwanda twese duhuriye, abanyarwanda ibyishimo twagize muri uyu mwaka twatoye umuyobozi utubereye. Ako si akantu keza cyiza cyane, ikintu gikomeye. Ikindi kintu nishimira kuba nyibasha gutumirwa n'abantu tugahura gutya, nawe ni umunezero. Kantu wavugiye amenasha bibe bityo nimumvugira amenara ijambo ry'Imana avuga ngo bibe bityo. Uyu munsi ni ku cyumweru, ni ku cyumweru. Nyina wa Pampe akantu kamena uri kujya ucangamo usenga muri edini. Ariko reka nkubaze, amadini insengero zitemewe zose barazifunze, sibyo? Ubwo rero kugira ngo uzajye mu nsengero zifunze cyangwa pasiteri guca ibiceri bitari muri gahunda, urusengero ubu ngubu turi kurugendana muhano do urusengero ruri mu mutima wa kintu. ubu nta dini ugira, burya insengero rero aba ari inzu, wowe usengera mu mutima ariko ukavuga ati ngewe mbarizwa mu dini runaka. Warabatijwe se? Ngewe ndabatije. Niba utarabatijwe rero nta nisho ndabatije. Ese ari amazina mvuga? Wabatijwe se? Nuko wabatijwe nta dini ugira? Mu mazi menshi. Burura mu ADP. Ndabatijwe mu mazi menshi. Amazina yanjye asanzwe nitwa Kasine Betty. Kasine Betty. Kazira rakumva shaya. Ngo maso yenye na Pamela rikaba ryaravuye. Maso yenye na mama papa, maso yenye na Pamela niryo busitari, niryo mu kazi. Ariko ubona amazina yanjye bwite nayo ngaho none nyandikira uzandike gutya. Betty. Yego sha. Tana kazina keza. Aro. Uyu munsi dutangiye 2025. Yakamwana afite ingamba nyinshi zirimo no gushaka umugore. Wowe ufite izihe ngamba? Ese ubona Yakamwana azashakara? Yakazashaka so umusore se. Noneho ngo yitwa na Gasore Pacifique. Ariko ubundi bari bazi kuzagira ibiro bikeye. Niyo mpamvu bamwise Gasore. Kare keza pe. Katarajya mu ndangamiro. Gasore Pacifique. Ndarizi izina ryawe. Wari ugiye kwiruka uvuni kuri vuba. Ubona Yakamwana akubwiye ngo dukore umuryango utabyemera? Oya namwemerera umukobwa wanjye. Wowe uramubyaye? Namwemereye rwose. Wowe uramubyaye? Ntabwo nzisubira. Reba yabuze inkwara agiye kuyihigira muri kwasi. None se wazamuhaye akazamukwa nyuma? Ku buntu se? Wazamungopa wamuga. Wamumukopa? Yewe ibyanjye n'amatena ajya bibamo. Karagara. Ese ntabwo wamumukopa? Nawe mukopye. Afite nyiraburasi. Abamukubiki. Afite shebuza kuri Exrage. Afite na shebuja ko hano kuri Iyo ni Wisdom TV Rwanda. Nawe na shebuja ubwo waburi inkwano gute? None se nyina wa Pampe, umuntu ugutungiye umwana hari ikintu gikomeye kiruta icyo ngicyo? Umuntu ngiye ni inka zatunze. Ugiye kuvuga ngo amworoye. None se umwana wo zamwirongorera? Zamwirongora subuye akano musara dufite gusa. Niba naramumwemereye nabura ubushobozi mutera inka. Nzamuha abandi bakoboyi barara. None se boreka ngo bazanye na Papa. Uyu munsi wa none aba bana babana ari uko bahuje ubushobozi cyangwa babunganya cyangwa se babufite? Ngaho nyemera turebe nkawe Fred. Yewe nuko mbyaye. Mubyaye? Ese ubu nakubyariye ku muhima mwana. Kare ko kuvuga ngo nakubyaye nako ntago ari sa. Mubyaye. Ariko baba ucyumva ko yakwigira inkumi koko. Ko shaka kwigira akane cy'imyaka 20 koko wa mukecuru koko. Nase ubu ndakuze ndi igihugu. Ako yaka urabona nyina wa Pampe yambaye neza kantu kubisema akantu kagatambaro akarineti keza. Ubwo ni umusirimu kwambara yambara rwose. Abari umunsi. Ebana ni umusirimu y'umukecuru rwose. Abari umunsi kugira ngo duhure n'abantu abajya gusenga abava bakajya kuryamana n'abandi batubonemo abasana Yesu. Gusana Yesu uburi umuntu. Kubera Yesu nagasa n'inka. Nubwo asa n'inka ariko rero asa n'umuntu. Kantu ko kuryamana no kurarana
abantu bararanye ntabwo ari njye nkavuze n'abantu ariko baryamanye urumva bidatandukanye wallahi ntabwo ari njye nkavuze kuvuga ngo abantu baryamanye abantu Ndavuze bararanye cyangwa abantu bavuye mu materaniro niyo sisiteme musigaye mukoresha yego karame uri mu materaniro ari uzi ko iyi terime isigaye iriho koko abantu baraye muri hindukira ubwo ngo baba bari mu materaniro we baba bari mu butayu kera cyagiye muri kuma mu rugo umva nyine wakintu muri kuma mu rugo nyine umva wakintu azahindukira bari hari umukobwa rwose mushobora kurarana ebana ntutore n'agatotsi yakubwira ngo ukarara muri hindukira wajya gufata agatotsi hindukira akajya kubirindura buri kanya umva nyine wakintu muri kuma mu rugo aba baby nyine b'abakobwa bafite ba nyashi zigeze ziriya za musinimiye zijya zikubita musinimiye uri musinimiye ni ikibuno kinini nyine musinimiya kiriya kibuno kinini kijya gikubita musinimiya cyane cyane cy'abasiramu ujya niko kigenda kivuga abasiramu bagira ikibuno kinini cyane bagira nyashi ya danje yarakivuga musinimiya noneho amusinimiya ubwo biba bisobanuye iki abisobanuye ntabwo ucyumva se ni mu mafara nyine noneho abakoboyi ugategereza ngo umuntu arataha yaba umugore cyangwa umugabo akaza nk'ejo nk'iki gihe akazuba karashe ese uvuye wagiye ejo reba ugarutse ejo bundi byagenze bite gusa ngo ukunda imodoka yadupakiye ngo twatambaye agapfukamunwa ngo baraye muri sitade ngo twaraye sitade ngo noneho baturaje Remera ngo noneho baturaje Nyamirambo ngo nibagiwe agapfukamunwa singa kandi ufite nka dutatu mu nzu ukavuga ngo natwibagiwe noneho ubwo bayirariraga kubajama nyine nko kwa lockdown nibwo abantu abakobwa batewe amada abagore baterwa amada kuko icyo gihe urabona muri guma mu rugo abantu bari none uba niba wenda waragiye nko gusura umuntu uri umukobwa bakagukubitiraho lockdown niguma mu rugo wagumaga ko mukobwa none se yakamwana nta mukobwa wagusuye muri lockdown shange nta mukobwa wansuye ahubwo ninjye muntu waraye muri stade inshuro nyinshi ko nafatwaga buri munsi bamfashe ndi gutaha nta gapfukamunwa naraye muri stade inshuro nyinshi eshatu ariko yakareka nk'ubwo nta n'umukobwa wigeze kubeshyera inda kabisa nta n'umwe kabisa ariko nta muntu wakubeshya ko wamuteye inda abe n'umwe rwose uri muri babandi bahakana abana bo babo yewe njye ngize amahirwe nkabona n'umukobwa umumbeshye naba ngize amahirwe buriya mfite inyota yo kumva mfite umwana nkaba mfite akana rwose none se yakiyo wagiye mu ndangamirwa ukoresha agakingirizo iyo wagiye mu ndangamirwa ukoresha agakingirizo ushokera aho ngaho akana agakingirizo yakoresha agenda Kizimbabwe urumva agakingirizo nta n'ubwo yakwibuka ku kaguru none se yaka ubwo ngubwo niba udakoresha agakingirizo ukaba utaranduye ukaba utaranabyaye uri muzima oya aherutse kuvuga ngo muganga yaramupimye wasanga ngo ari muzima ariko abaganga b'iki gihe nabo basigaye bibeshya kubera iki nk'ubu umuntu wapimye akakabona ari muzima urabona ataribeshya igipimo cyaramusimbutse igipimo nawe cyaraturitse ushobora kubona uri gukaraga urwo rubuna aho ngaho kandi wowe uyifite ya danje ndayifite nayipimishije ndabyemera sibyo kambyemere ko nyifite kubera ko isaha yose iri ugomba guhura nayo igihe cyose ugifite ubushake n'ubushyuhe uhura nayo ubushake n'ubushyuhe byose si bituranye se inawa pampe umaze igihe kitari gitoya muri iyi social media ariko cyane cyane ku ma YouTube niki wishimira yaba yarakugejejeho mama avuga ngo umuntu niki yishimira umuntu aba yagezeho ikintu twishimira ariko twishimira ko abantu bakidukurikira kandi bakituganiriza yakatuvugisha ukuri abantu banze ko dutera imbere umuntu araguhamagara aparitse ho hariya akaguha 15 cyangwa 20 sibyo jya uvugisha ukuri wakintu sibyo none uko boye ukagenda kawunga yaruriye umucero yaruriye ibyari yaruriye ahita arangirira mu nzira nta kintu ndagira singiye kubeshya nageze nuko turi kumwe byasinjya mbeshya sinyara nirari none zereka ngo bazanye napa niba ku munsi wenda ushobora kwicara ku macano arenze 2 ku munsi ngo se wayakurahe ku munsi wayakurahe se kawafashe kuvuga mwana ibyo bintu mvuze ntabwo byize wowe allo afise allo wamubwiye ko turi kumwe
sheri bimeze bite wa mugore kacyayi wakabonye sibyo twavuga ngaho nkubita kabizu rero kabizu ngo mwararanye ariko wakamuye vuba urakarine se bivuga sawa ntuzongeye kumuhamagara uyu none ndagukubita mu maguru reka none se nyina wa pampe kakuraburije umugore kwe nawe se umugore uramwakabizo ntayo afite nk'ubu se yaraguhamagara cyangwa kamere kuri mikoro nk'ubu yaraguhamagara iki by'umwatsi abiroza urumva nyina wa pampe atakuraburije aguteranyije n'umugore uyu niwe nenda gukubita mu maguru ndamuraburije mwana wanjye niba yaranyemereye kuzakura umukobwa wanjye mu rugo uramubona gute kiriya kiremwa ni sawa kiri kumwe icyo n'umusore kiribwa rwose korekite mbona bose basase buri umukobwa n'umuhungu ni uwuhe yemuzemo itandukaniro bose bara ntiyakaweretse nyine yembonye bose basa nase ese ubonye ufite amatunda amatunda ngo ni agatunguru afite agatunguru mbonye byose ari kimwe ese aka wenda narimo nganira n'abapape tuganira nyine bisanzwe nk'ubu wumva ahantu ugiye uzagaruka ryari kugira n'abaturage babyumve n'abagutumira ubu nerekeye mu karere ka Kirehe nzagaruka Kigali ejo bundi umusibe ejo nzagaruka tariki 16 ariko nzaba ndi Red Cross International naho nshobora kuzamara iminsi 2 nshobora byibuze kuzagaragara nanone kuri social media kwa kabiri kwa gatanu no kuwa gatanu cyakwa mbere w'icyumweru gitaha ugiye gukora ye guhera uyu munsi abantu rwose twaducano rwose murirwaga mumamagara rwose ngo udushyimbo ngo uduki bana ngo ibihanga kwa mushi niwe munyibagiweho gato ngiye gukurikirana dosiye yanjye yo kwerekera United States aha ako kantu ubu ngiye gukurikirana dosiye yanjye yo kwerekera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muzongera kumbona after 1 week tarapa zaguhanyoko ubwo ninjye muntu ugukoresheje wandika ikiganiro muri tarapa zaguhanyoko abantu nkamwe abakeneye mu kiganiro cya nyuma gikoreye kuri Wisdom TV ubwo abandi rwose mwihangane muzongera kumbona nyuma y'icyumweru kimwe umva ntabwo ngiye gupfa umva wisezera gutyo ngiye medical check nose wani w'iki cyumweru kimwe ntabwo ari kimwe ibyo nakubwiraga wabyumvishije shaka kujyaho tarapa kaguha kati kavuga ati sinkeneye kumanuza mu gihugu cyanjye wowe oya twe ntabwo kiriya gisaza nacyo kigira ntuza twebwe dutandukanye n'abantu bita abimukira abantu bitwa abimukira ni abantu bajya muri Amerika bihishe bari gutoroka bagenda bwihishwa twebwe tugenda byemewe n'amategeko dufite ibyangombwa bihagije ku rwego rwa HCR tugenda nk'impunzi akamukobwa ngo bamurongo ashaje bamurongo ashaje aravuga ati ndabe barigezemo nawe uzaba ari wageze kuko barigezemo nta cyizere yari afite yuko igerayo ntacyo yari afite ariko ufite imyaka senkano kuva mu nguru umugeni angara nka nyina we yaka ukumva ngo ugiye gukora igikwe yakara ngo nta kibazo baramuririmbira amagambo zivuga we birabaye amagambo zivuga we birabaye baravuga ati wa mugeni we kutari guseka ngo ndaseka iki se ngo ndabe barigezemo yarashenje umugabo yarahebye mwana nka bamwe birirwa mu butayu bari gusengera abagabo none rero akora n'ukuri kw'Imana yari ikintu mperutse gutekereza aba bantu birirwa mu butayu bari gusenga ngo mana ngo uzabaha abagabo nanjye n'ukuri kw'Imana nsigaye numva najya gusengera umugore bavuga ati mana ngasenga ngapfuka bavuga ati mana uzambara umumwe ese yakuri umusore mwiza ubona wabura umugore ubaye seri oya n'ubukene n'iki wapfa kubona umugore nta kintu ufite uzaba nta sengesho ry'umunyagara niba ari kuvuga ngo nawe umukobwa ntiyamutangira ubu reka ibyo ubona nabyo ngewe yaramvunnye mubyara mvuna mwishyura ishuri mvuna murera kuvuga ngo jyana yakaye ku mana yanjye noneho ngo no mu madeni n'uyu nguyu impamagaye
twatangiye gukundana hashize nk'icyumweru dukundana ariko yatangiye kuntesha umutwe agutesha umutwe mu gitondo ndashaka breakfast iki breakfast nimugoroba yampamagaye ngo narwaye ngo narwaye ngo narwaye ngo niba ari grippe ngo n'umutwe ngo nyoherereza ngo ibihumbi ngo njye kugura ngo njye kugura ngo ibinini yapfa kubeshya ati nasamye ati mfite inda ndi guciragura urumva rero eba biragoye buriya ngewe kangura ngewe nakomeza kumbura ngo ohereza ngo bibiri ngo ohereza ngo bitatu uramukatira nambwira rero mu muhanda mwiza arabwira rwose ntabwo turi kumwe nambwira bukomeje rwose oye nibyo bita rero ibiryabarezi n'umukobwa ni ibiryabarezi umukobwa nahamagaye umukobwa ejo bundi ngewe ndi Gikondo ndi kunywa peti mitsingi uzi ko peti mitsingi ari 1000 ndabizi araza cyagera namwe se wowe wanywa akanores ngo reka dango ngewe abakaciye siminofu y'ibihumbi 4 ubu siminofu niba ari iyi siminofu ni 500 nge ndi kunywa agapeti kandi uri kunywa y'igihumbi urangahe mu mufuka nari mfite ibihumbi 6 ndavuga se ubu nafatiye kabiri noneho akanywa ka kabirira uti ndabigeza gute umukobwa mwiza tirekeraho ngaho rwose cyangwa erekera ngo ngufatira akamoto rwose busubiye Nyamirambo ngo etse n'unyamirambo cyane bari w'inyamirambo nta kintu ufite ukomeje rwose ubwo ngubu ni handi ko hafi kuri namera neza ushobora kwihagararaho ugahamagara umuntu w'umukobwa nta kintu ufite nta kintu uriho akagukoza isoni kagukoza isoni uwo mwihorere uwo mureke umuntu ujya kunywa nahise mubwira ati ni siminofi none se ni siminofi we yanywa peti mitsingi nkawe namwe se banywe na kanoresi cyangwa basubafata n'akandi kaji bazi k'igihumbi atera kare yavuze ati uyu ni umusitari akamukuremo nahise nkerekera ndaza napatiye kabiri ndaza gusebera hano hari umuntu rero ujya kugurira icupa urumva nanjye nacuruzaga icyayi murabizi mwese icyayi kugicuruza cyungukaga amafaranga atarenze 1000 kuri ndazi ni ipaki yose ni 100 umugati ni 100 wenda nungukaga sekisa n'icyayi sekisa noneho nanjye ndiyaminiye mbonye abantu bari kunywa icupa kabisa nanjye mbafasha umuntu ni rero nawe bagutema mfata n'ahantu hari unywa kandi nari ndi kunywa nanjye Norisi nyine ariwe butera ni muze ngo nkubwire inkuru mfite urumva muze hano kandi muze uko mumeze nimujya guhindura nimunkore none mbona umukobwa amanuye icupa virunga yari ikizi kuri cyangahe icyabiri noneho njye nanyweye 700 ndetse yaguraga 700 ndavuze ku cyabiri ntungutse 1000 mu cyayi nari nkoreyemo 700 uriya none ikintu cyambaye se nayicyura mwana ngo ngiye ngo ndayicyuye rwose cyane hese mvuga nanga nzongera kurangura ngowe ubu ngubu nta muntu nabwa ngo mfata ikintu hari mbaza ngukura amafaranga mfite nureze 1000 niwe wamuguriye virunga nawe namubwiye nifata n'akantu hari ahita avuga ni mumeze ngo kira kivirunga kinini wungutse 1000 ku cyayi n'umugati urumva se uyu mukobwa ndamurongora umugore ndamukoze iki ahita amanura virunga yarangije ngo yinjyanye mu rugo ndayinywa mvuye mu kazi kuba icyo gihe namba nayo nabura wamuriye nitu nkanjye zibona yimuhaye ngo nzamurye ese yakamwana ibitekerezo byo gushaka byahise bikuvamo pe oya gushakayo ni gahunda ariko ndacyategereje ubushobozi ndacyakeneye ubushobozi ko ntago ndabona possibility nta bushobozi akaba ndabona ubushobozi cyiza ni wabanza se habe cyiza kabisa kwegera ibi komero uwo mwana kabisa mwegereze iyo mikoro mama papa mwegereze oya hobera umuntu ariko muhobere neza mwegere kabisa mbase yakari ko ariko yakutsigaye hobera abantu bose hobera umwana murebana hobera umwana sha ngwinase ariko kubafata video cyana cinzo wakibona yaka uziga guhobera abantu uhagaze gutya kizane mwicarane hano yakareba hano wakintu
zana hano umwana mwicarane hano witwa Yvonne uyu yakamwegere hano mwicare hano ngwino hano mwicare hano nasinjye muje kureba baby ako yakushana mwana afite ibere umwana reba uyu reba uyu ibere afite fasha we imana ikunda abagabo kwayo matu yakubwiye igishenge gukora kwayo matu yaka ibyifuzo byawe ntibigezweho se ebana umwana ni sawa imukaga mutenya wakina ibyifuzo byawe noneho bigezeho ndagukunda I love you so much ngo nta niki yibagiwe kalisa ariko barebana n'uwo mwana kandi bapanga mubanze murebana ariko nk'abantu kandi tera zakwera oya umva se abakobwa dufite icyifuzo none kirashobora gato yishyire muri frame nibyo njya mvuga ngo urumva ibyo njya mvuga ngo nta sengesho ry'umunyagara ribaho sibyo ari sengesho risohokera ubusa yakamaze kubwira Imana ati Mana mu bintu ndi kugusaba ndagusaba umugore none rero Uwiteka arabamanuye no mu hagati ngo bumburi amuzaniye babiri banyita Yvonne we ntabwo bakwita witwa Yvonne hana sibyo Yvonne none se ufite isoni yaka ukunda yaka isha ndamukunda byata uramufana kurikira afite ibere n'umutemeri yaka kujya nkorana kumwana para kwiri wewe witwa Narata pepe uwase mana kabisa basi hano ku ruhande basi nukame ku hano ku ruhande wambarira ni kwitama gusa bimukora kuko icyo cyifuzo yaragifite icyo cyifuzo uwa nabyangu byikorera yes nese hari icyo bitwaye oya ntacyo bitwaye uwa mwegere gato tamaroroshye zip uwa kamwe kuko niba Imana yarakubaye akakwitama konyine igwa gutanga ako ko muri metero babyita kumamana bimukora yakamwana ko wagifata uyu mwana ntabwo urimo kumwitaho wari uko ndi umusinzi otangiranye ingamba njya biriho kunyanaga ingamba zo ni umusinzi umbaza ese yakamwana ni umusinzi oya ntabwo ari umusinzi yumve wasomye urumva wese usomye hano hantu urumva hari ikintu kirimo cyangwa ntabwo yanyweyo yakamwana fata kuri iyi fanta uhereze umwana munyweco gatoya yumve ko ari fanta ariko mwaho gatoya nta kibazo somo dusangire musangire gatoya ntari somo nagufata umva ari ikintu kirimo narakije ashyize mu ijipo njye no ashyize mu ijipo ariko nakabako gukambutsa ukore kuri uwase njye no kubatiza ukwemerera ni beza bose ufata umwana neza ufata umwana ufata mu ntugu ngaho hakurya ariko hari ikiryo hakurya hari ikiribwa inoca niragabo yakamwana yica niragabura noneho yakugabura ibiribwa bigeze no oya reba yica rwose reka dushime n'abana irabafite akamwana ntabwo bana bakobwa bahaguruka ngaho tudashimye Imana ko icyifuzo cyacu kirashubijwe ngaho usengari hano mu ijuru turagushimye cyane turaguhimbaje kuko aka kanya dusubije icyifuzo yakamwana asabye Imana umukobwa uhanye nawe Yesu nashimwe cyane birangiye haje babiri amena babiri bose umwe afite ibere rihagaze nk'umutemeri haleluya undi afite ikibero cy'umuhondo haleluya Yesu turagushimiye ahite mubere Yesu nashimwe hitemuwe amen rwose iryo cengeshere bagira mwese yakamwana yewe nawe ndabatwara bose urabatwara we ariko uzabatunga ubishoboye ndabatwara bose icana bazantunga ahubwo ari bazamutunga wa kintu urabona yica n'ikenye yica no haba ku cyo kurya haba ku biremwa muntu bimeze neza yica no niyo yanjye yica niragabura uwo mwana urabona adahiye umwana ni sawa rwose Yvonne maze igihe kingana iki ukurikirana yakamwana cyane kinini ubona atangiye gutungira fone mwegereze iyo mikrofone yimuheho gatoya kuva aho natangiye gutungira fone uramukurikira cyane uramukunda ni iki kintu wumva ukundira yakamwana usibye kumubona kuri social media ni iki kintu wumva ukundira yakamwana
ye yaka nyine avuga utuntu dusekeje ngewe nicyo kintu mukundira. ufite umugabo ufite boyfriend ababonye vuba gerageza mubaze ufite boyfriend cyangwa ufite umugabo boyfriend arahari ukeneye wa kabiri ariko ubu se boyfriend mubwire ko ugomba kuba ari umusitari Umusitari yaka. none se Yvonne uyu munsi wa none yakamwana aje akakubwira ati nkeneye ko umbera umugore wabyemera Yesu we. Ntabyemera. wabyemera urakoze cyane wow amashi ako yakamwana haguruka uhobera umwana iziko yakayabaye ikigwari noneho muhaguruke aracyafite isoni ni ukuvuga ngo aracyafite isoni ariko gusa kuva wabyemera thank you so much kandi support iramutse ibonetse rwose nawe nagukubita mu mago yakamwana urabona impamvu ikomeye ubonye mbere yuko ujya muri Amerika kabisa abo tubarakyaje yakamwana visual counseling visual counseling nta no kuvuga ngo uyu mwana ahubwo ndamutse ngiye ndarama hano hagati yabo uyu mwana agaruke hano gutya ivo icara kuri intebe abagore bose nabo mwana iyo bose yemeye okay yaka umvishe kana kabera kagukozeho mwegere mumwegerane nabushagara umvishemo mwegerane yakamwana kururi icyo kibero kiri hirya yawe kigire hino witwa nde Uwase. egera yakamwana kabisa kuri kumunga se yaka Kandi wabonye dore umugore. amahirwe nambuka ewe mari Uwase kuna amakuru yawe mari kuna bagabo ufite imyaka ingahe 19. 19 hehe baratwisha arabeshya arabeshya araduhita wowe ufite imyaka ingahe shiri 20. wowe haraburumwe kirana se ariko Araburuma. ubundi 18 baremeye bavuze yuko mushobora kubana none imyaka yagera mukabona gusezerana ako 18 mwaba muri kumwe yazuza 18 mukabona kujya kumurega kandi urumva yuko uyu nguyu afite 19 nubwo afite 20 afite 19 bivuze ngo bose wabatungira icyarimwe biremewe barakurikirana yaka bikwemera kakabizo kana kwitama ko yakakwemereye ngafate ufatanye Nore. watora utoramo yakakwemereye ko kwitama rwose ese kuhura nawe yakara nawe kamubwire urakanyima ariko yakasaba nabi nase mfate ku ngufu akari ku ntago nagafata ku ngufu ngafate Agaki. kabizu kahari bakwije urakanyimye banza umurenze ukuboko ufateho no ku bitugu bye Kakaguye. banza ufate no ku bitugu bye ariko umwana w'inzobe nugufosinga yakamwana urabona utabonye impambi kugeza muri Amerika neza ugufosinga kabisa ngafashe by force ariko gusa bashiki banjye Uwase ndetse na Yvonne sumi na furahi sana basike muri abafana banjye ikigaragara cyo murankunda kubera utuntu ngenda mbahereza kuri YouTube mukaba mukunda n'umuvandimwe hano umukecuru mama w'abapampe mutate wanyu nyogokuru wanyu ariko yakamwana ngenda nshaka kugira ngo imwe murazize yakamwana oya bureke gufunga babanze barebare ndagira ngo ngewe kino kintu tugishyireho umucyo sibyo hari abantu benshi bajya bumva uvuga ngo yicanira gabura ngo reke twaducana ndagira ngo ngewe nsobanurire kino kintu sibyo ubundi umu influencer wese mwiza n'ushyigikira ahantu ageze siko bimeze uyu munsi ukaba waza kuri iyi cano ukavuga uti iyi niyo cano ya mbere igabura wagera kuri X-Rage ukavuga uti iyi ngiyi niyo ya mbere igabura bakavuga ngo uri bashimira mwiriro ese byo koko ibyo bintu nibyo koko abantu rero bavuga ngo ndi bashimira mwiriro abanzi baranzi ngiye nta nubwo nkunda ibi gusa ngiwe ni content gusa yo kugira nyine kugira ngo abantu basekeye yindi kuri abantu nyine abantu bakiyumva nyine ahantu ko byanga n'ukuntu bagomba guseka
kuko twe dushaka kugabanya stress z'abantu. Hari abantu hano hanze bafite ibibazo, usanga umuntu ari kugenda mu muhanda ariko yivugisha n'aba baba boss. Hano muri feruje ugasanga kwa kundi tuba duhagaze nyine yize kubona umuntu rwose ari mu modoka nziza ari kugenda yivugisha yiririmbisha, urabaza se wamugana ndi kurimo bimeze bite? Bashanga wahora niki ngo byatsi umugabo yandaje ngenyine ngo turarukubira ari no kwayura ahubwo ngo turarukubira rwose mu bose ari modoka nziza yambaye neza ari kwayura bararukubira umugore namugabo. abo bantu rero kubera biriya bibazo niyo mpamvu tuba dushakisha utuntu tw'udukontenti two gusetsa abantu. Urabona kontenti zo gusebanya, kontenti z'imvugo nyandagazi, izo kontenti zose hafi ya zose barazanze. Ubwo rero ni ukujya dukeretinga udukontenti dukurura abantu. Iyo bavuze ngo ribashimira mu iriro nta kintu bibangamira ku buzima bwa Yakamwana nk'ako? Oya, njyewe nk'umuntu umaze igihe kuri izi mbuga, kuri uyu muhanda, komenti rwose ntacyo zintwara. Kuko komenti bakomatinga uko bashaka, maze na perezida baramutuka ari perezida. Noneho ngewe komenti ntabwo njya nzigenderaho. Buriya umuntu winjiye ku izi mbuga ukiri mushyashya, wabonaga ntuza nka nyakwigendera uriya dore imboga bava yabonaga komenti nawe akabyuka yasaze agasara agatukana biteye ubwoba. Uzarebe Jackie nawe abonaga komenti akajya aho ngaho agasara. Ariko ngewe nanjye mbere niko nari imeze, ariko ubu ngubu ngewe komenti nubwo wantu kibimeze gute yo warabirenze. Narabirenze yakikina kugira ngo nocanira kabura. Ubwo bwambira abana b'abakobwa nk'ababizanye ku urumva, ubwo bwambira abana b'abakobwa nk'abizanye kumusoza bavuye mu rugo iwabo babikuye ku mutima, batavuye ngo tuvuye mu mihanda ngo tubonye tugenda, bavuye mu rugo iwabo twabona yicara itakabura ntabwo imuhaye ibyo yashakaga. Irabimuhaye kabisa. Urabona ko yatangiye gutereta nyuma ya mikrofone. Ahandi nihe sinzandi hantu nakubonye ibyanashoboka ntiwamenye. Ko kare uvuze ngo birashoboka akaba ari sawa. Utuye hano hafi se uribana? Ntago nibana. Ubana nani? Ubana nani? Oya burya uvuga ngo uribana iyo ubana n'umukobwa mugenzi wawe umeze nk'uwibana. Ahubwo ndabanya na Yakana ko aba wibana. Ndaza umuntu ubana n'umukobwa n'aba yibana. Turi abafamiliye burya abafamiliye na basara uko babibana. None se Yaka waguhitishamo A na B A B mbona ukuvuga ngo nakubwiye yuko bose ngewe nabatwara bose nabajyana. Ubwo bushobozi ufite Yakamwana, iyo ugeze kuri tera ahantu runaka ukabona abantu bakugaragarije urukundo, bagufana, bakunda ibikorwa byawe ukora, niki bikwereka cyangwa se niki ni zihe mbaraga bigutera muri wowe? Biranshimisha cyane, biranshimisha iyo ugeze ahantu ukabona abantu bakurikira urukundo, ukabona ko abantu bakwishimiye. Oya se no hasimbesha rukundo dufite imyaka 2 umwaka n'igice, kumva kana gatangiye kuvuga ari kuvuga ngo aka harakana bura dufite muri quartier dutura, taramenya kuvuga ngo yakataramenya no kuvuga ngo daddy ngo mami, ari kumva kana gatangiye kuvuga ngo aka unara ko dufite muri quartier niyo na ninjoro niyo kari kurora aka na nyina byuka bimwe ngo none ngo asigaye arota ari kugwamaga aka buriya mfite yo kubona mfite umwana nanjye mfite akana rwose. Uzi umwana ufite nk'imyaka 3 imyaka ngo sabere bazakura umwana rwose ibana bagize igihe. Ako kana wari wagasura? Kana ujya ugasura? Ako kana turaturanye muri quartier. Ujya ugashyira se nk'utuntu tw'utugift bana nakuru udupopi udupopi agakeke ka mu gitondo ari kunywa n'igikoni wabo muri bwira ibanga utaruzi. Buriya umuntu ukundwa n'abana aba afite n'igikundiro ku bantu. Ako Yakanunda aragifite, arabyo bintu ndabizi.
igikundiro uragifite nk'ubu ugiye kwigira muri Amerika abantu baraje bayagare bazajya bambaza ngo se mumapfa ngo ntabwo waduha nomero ze ejo batazambona hano ngo ntara kutubwira ngo uragiye siko ugarutse gukora iki ntabwo ngiye mwa abantu mwe ngiye medical check abantu babwiye ngo uragiye ejo bakongera bagakubona ntavuze ngo yaragiye none ngo aracyakora iki akanya suvuye muri Amerika akanya barakwiruka ntabwo ngiye mwa abantu mwe baje kubisegura Yakamwana agiye muri medical check up kandi ugomba kugaruka ryari kugaruka byibuze nko kwa gatandatu ariko ubu nzongera kugaragara kuri social media nk'uwa mbere bagukene n'icyo gihe bazaguhamagara nako nzababwira bazajya bakumbaza ubu ngiye kempu kwa kabiri ndahita ngaruka Kigali ariko n'ubundi nzaba nkipinze uko iyo turi hari tuba turi ahantu bita Croix Rouge badupimira hari haruguru ya Faisal kuri we ni ukuvuga hari badupima indwara zose urumva byose Yakamwana mbere yuko dusoza ikiganiro twa dufitanye nyina wa Pampe ni umuntu mumaranye igihe kitari gitoya muhuzwa n'iyi mihanda ya YouTube mu mafilime n'ibiki ibintu byari byo byose bishobora kubahuza umufata nk'umuntu umeze gute kuri wowe mama wa Pampe mufata nk'umuntu mama wa Pampe buriya hari abantu batamuzi bamufata nk'aho ari umuntu wenda ari umuntu mubi ari umushizi w'isoni ariko mama wa Pampe ngewe nkanjye umuntu umuzi cyambere nta mutima mubagira mama wa Pampe n'ibintu avuga ni bya bintu nyine biba bimurimo ariko ngewe ikintu muziho nyina wa Pampe n'umuntu w'umusosiyabure keretse wananiwe kubana n'uyu nta n'undi muntu mwazabana kuko ni umuntu rwose uzi kuba muri sosiyete ni wa muntu wisekera icyakora ukunda icupa ryararibabaza kandi bari kunywa fanta ntabwo nyinko ryararibabaza ari gusa nyina wa Pampe ni wa muntu kabisa w'umusosiyabure abantu bana na buri wese ukuyeho kuba ari ku mihanda ariko ni n'umuntu w'umubyeyi ni irihe somo mufatira nk'umuntu w'umubyeyi mama wa Pampe we nk'umuntu w'umubyeyi nta somo namufatiraho nta somo ry'ububyeyi afite yirirwa imihanda anywa byeri ataha igihe ashakiye ngo si umubyeyi nyaba yego ako kantu n'umukobwa wanjye nuko uzamufata mwese mubeshye nyina wa Pampe azi kubana n'abantu ariko kubyerekeranye n'ububyeyi nta somo ry'ububyeyi namukura mwese umubyeyi utaha saa 8 z'ijoro agataha ari uko tubari dufunze urumva akanywa icupa kari finingiza uko nakirwe koko waretse kumbeshye umuntu wamufatira iri somo ry'ububyeyi none se nyina wa Pampe Yakamwana umufata nk'umuntu umeze gute kuri wowe yakase iyo mikrofone kwegere gatoya yakana umupape wacu sibyo yakara ukuntu yiwara akavuga ati ngiye Yakamwana ndashaka umugore ariko cyane cyane nakwibonera indangamirwa nako zigorana urumva ati najya amwajya mujya kure indangamirwa niya Yaka Sodoma nkora iki kibazo najya oya nta kibazo yakwemeye Yaka nisongeraho nawe nta stress aba afite uramuhamagara ariko rero ngiye no kumuhana ingeso mba afite uramuhamagara ntumubone itelefone kitabwa n'umugore ngo nawe hari ngo buretse ngo mukanya ndamuguha ngo mukandi ngo urazimye iyo ngeso yirinde shiri wanjye umuntu nagushaka kubona indangamirwa izazi kuzazo phone y'ubwo ariko gwane simukadi yawe sibyo kuko iyo twakubuze tubura n'akazi karapfa by the way urabona ko yasinziri oya harimo neza ariko yakana umuntu dukorana umunsi ku thank you for none se imihanda namutwahuriye kwa Samutoni nyina akajya ambwira ati wowe wira muri kamera akajya ambwira ati wowe uza kunwikira ariko abanza no kubyivumbura ko dukorana ariko bigeze babiremera bera Imana amaraso arahura
ubwo rero ntari biryo ninika. umufata nk'icyitegererezo cyangwa nka roromodo wawe? Ni umuntu dukorana umunsi ku wundi kubera ko iyo atanabonetse kenshi hari igihe babona kuvuga ati bwa akadari ntabwo turi bukore. Niga y'imihanda muri make. Abantu bamufata nk'umuntu utari seriye bamufate gute guhera uyu munsi? Yakase impamvu bamufata atari seriye ni nk'uko nyine baramuhamagara ntibamubone. Ejo ntiyamubonye Kimisagara rero bakamubona Igikondo cyangwa ngo muri Sodoma. Ubwo rero niyo mpamvu kenshi batamuha icyizere. Ubona Yakamwana ari umuntu ushobora gushinga product runaka akayicuruza akayikorera ikamamara cyangwa se igatera imbere? Kwamamara kwese aramama ese ubwo ntabwo ari kwamamara wakina umuntu ufite abakobwa babiri baje kumureba kandi we nta bagabo baje kukureba. Kandi njye nta bagabo baje kucamenya nshaje koko. Asante sana, mwakoze cyane kwitabira, mwakoze kureba ikiganiro cyacu, mwakoze kureba Wisdom TV Rwanda, mwarakoze kubw'umusanzu mwiza ukomeye. Turi Fred Images Photography, dugira amafoto meza, turafotora nyina wa Pampe twagufotora ewan iyo nzo bikaza ari uruhehemo kaza yaka. Yisabire agiye gusaba ikintu hano. Ngiye kugisaba kuri kamera. Guys, ngiye n'ubwa mbere ngiye kuri social media. Ariko nyine nkunda nyine ibintu byo gukina amafilimi. Ngiye kwisabira ikintu nyine ntazabona umuntu wumva ko yankiramo azankiremo. Azankiremo muri filime ngiye nkunda. Azagukina filime. Uyu mukobwa rero mumufashe inshuti bavandimwe mufite filime zigiye zitandukanye. Uyu mwana rwose muzamukorera casting mumukinishe muri filime zanyu. Nawe nzagufasha gusunike. Asante sana cyane, mwakoze cyane. Wisdom TV Rwanda, dusubire ubutaha. Mwakoze kubana natwe, ni ibihe byiza gusubirana ubutaha. Sawa, asante sana.